Yeheleba mama. Yehutaya bana. Yinimbaba zimba. Wasizungi yuji ya kwika. Umbira kuzagaluka ama. Inyuma yaweza vili na u. Umkina kwa narungowe. Kwa narungowe na basungu. Onogeza kabila bula. Burundi bako achirieneza. Kwa urabona sana sana tukwebuge mafundi kuivugi Kigali. Hari ukuntu haje hazama agatime ko kuvuga aba bantu n'abakera abandi bashya, you know, ya quelque confuse ama generation hari iwanyu ho bakwakire gute baravuze ngo ni mukuru wacu tumwe kari cyangwa baravuze ibye byararangiye byarakugoye kongera kwi-establish ngari kwi-adapt. So naririmbaga hariya kuri Casablanca muri 2000 nge buriya no gushaka no kwa rubangura reka ta buriya ngezi no gogosha byatari. Payment is about artist. Ziba zimeze gute hari ukuntu usanga hano Kigali bavuga bati umuhanzi asigaye ahenze hariya bishobora guta abahanzi umva namenya buri muhanzi urumva hari nka range ibihari hari nka range ugeranyije nka Kigali baguha nayo muri Mozambique baguhaga n'ushakushiyeho n'u Burundi ni hehe bishura neza uvuga uti icyakoze mbona anga amafaranga kabisa ni bien do choice live Welcome to the show, Dr. Cloud. Thank you so much, Phil. Kuratano kwanza. Big things are going, my brother. It's been a long time, man. Been a long time, my brother. Yeah, man. Ariko nakubonaga. Blessings, my guy. Nakubonaga kabisa. You're still burning fire, you know. Umuriro mwishi cyane kabisa. Namahoro. Ariko bro ntagusaza. Ajya he? Ntagusaza. Kimisa timu ikoreramo ntawe afite. Ewa, rotipe aracyari kwa kundi nyene. Neza. Dota nibi cyo wakunze kuri no mukobwa kuvuze ngameze neza. Afite freshers za 1 miliyari. 1 miliyari. Fra Zimbabwe. Fra Rwanda. Eh ameze neza kabisa. Brenda ameze neza cyane. Dr. Cloud kabisa ni umuntu wa danje. It's always good to see you, man. Ni fresh sana. You are a legend. Abantu benshi barabizi since you started ibintu by'uyu muziki w'u Rwanda n'u Burundi. You played a very big part, man. Thank you so much. Somebody make some noise for Dr. Cloud. Thank you so much. Ni by'agaciro kuba twongeye kukugira aha ngaha. Ubuzima bumeze gute se bro? Ubuzima ni bon, turashima nyagasani. Music uracyakubita cyane rwose. Uri umwe mu bantu je nemera nk'abafighters industry yose ugeze muri adapta kandi ugakubita. I remember numva tracks zawe mbere na mbere wari uri Nairobi, right? Yes, yes, yes. Sisi wa Nairobi. Tunapenda happy. Yes, tukipenda happy. Watu wanatu hepa. Yeah, yeah. Mane ma. Dota Cloud. Nipo kwenye mpane. Nakula happy na mamazi. Mjene la Europe ya tunakula happy. Kama Mr. Dr. Cloud. Kamulize. Mr. Nonini. Nipo kwenye mpane. Anakula happy ya sister. Wacha kurenga masela wako jela. Wangine wanakula ungaya. Yes, sisi wa Nairobi. Tunapenda happy. Wagwan. Rastaman, Dr. Cloud, blessings. This guy is really amazing. Hey, four. So, time yarageze uva muri Kenya. Ese waje straight mu Rwanda cyangwa cyo i Burundi ho gatoya? Ndaje direct. Direct mu Rwanda ukora za contre succès ukora igikara. Ukora amaririmbo menshi ujya no muri Primus Guma Guma ntuza ya mbere season ya mbere wari urimo. Ndabyuka that time hari track yawe yari iri kubikora byatari. Yitwa niba ari telefone. Telefone sekayari sakaza binyo. So ewana doctor arakora n'umuntu uyadapta muri industry zose. So ariko mbere yuko tujyigiye wagiriye Burundi iri kwaje ugafata decision yo kuvuga ngo mvuye mu Rwanda ubu ngubu ngiye Burundi. What happened? No je navuye hano tuje la famille. Tujya Mozambique. Mujya Mozambique. Twagiye Mozambique. Tumara imyaka ine, twavuye hano muri 2015,
ubwo ngubwo nahise simbira kureba mama mama aracyatuye Burundi and then after mitasubira hano mu rugo yes this is my home man Amazing. Rwanda man. Kabisa. I think we should take a short musical break. Dr. Claude abanza fate kuri fresh nano na ruko performance ari rejuri cyane. And then turahita tugaruka DJ Mu. Ufitiye track giye kuduha se ya gapoze gatoya Dr. Claude. Kabaju. Aka? Kabaju. Okay. Dotemo. Yenge yakozwe na Clema muri kina music, right? Yoni Clema kina music. Yoni Clema. Big up yourself, Clema. Yama. Big up yourself. Turagaruka. Ara. Umutima wanjye uratera yewe iyo ngabonye uratera ugatera byasaze wah gwan brother akabaju baju iyo nkabonye mano umutima wanjye uradunda urakubi byasaze ubundi ngaho bitaramvaho ndi kubikora bivuye inyuma kumubira pana mu mutima kambi ese dr ukunda akabaju cyangwa ikibaju She's so beautiful. Fresher za za we some million. Million. Rwandais. Ni atar. So wagiye I Burundi banze tubwire kwanza industry Burundi wayibonye gute comparing na industry yabagamo hano I Kigali. Uduhe ishusho wabayemo urayibona nakura niki niki. Use nusobanura umuntu dukurikira industry muziki Burundi meze gute ariko nagereranye ni hano wabaye mu Rwanda buriya umuntu kumenya industry yahano yireba so yewe kuri ngiyewe industry yo mu Rwanda iri hejuru cyane industry yo mu Rwanda iri hejuru turike na ni Burundi tu muri East Africa industry yo mu Rwanda igeze ku rwego ushimishije yabiri nko kuri ni number 3 number 2 aho ngaho so urumva ko iri biri hejuru kabisa kera tugitangira twari bake twarakoze ariko nabanga aba barimo kuza barimo gukora so big up to them fresh sana I Burundi bakwakiriye neza ko urabona sana sana twebwe impamvu ndi kubivuga I Kigali hari ukuntu hagiye hazamo agatime ko kuvuga aba bantu n'abakera abandi bashya you know ya quelque confuse ama generation hari iwanyu bakwakire gute baravuze ngo ni mukuru wacu tumwe kari cyangwa baravuze ibye byararangiye byarakugoye kongera kwi establishing hari kwi adapt ku icyo kibazo cyawe umbajije ngo banyakiriye gute ngukondo wa kera cyangwa n'ubu ko twebwe harakona ko kantu kajyaga kazamo ugasanga ari kuzamo amakonfri ah bara nabasaza mani oya umva nkubwire uzu muziki ubuzi no muri Vietnam wakora n'indi so nta ibyo busaza hari nabandi basaza kandi bakuse kandi bagikora umuziki n'ubu ngubu oya busaza tuvuga umva ubusaza tuvuga ni igihe umaze muri music ntabwo ari imyaka ufite ushobora kuba uri umutoya ariko waratangiye kera hari n'umuntu mukuru utangiye ubu ngubu nawe akaba ari bwamenyekanye icyo mvuga ni ukuvuga ngo ese ukurikije igihe watangiriye industry yarakwakirira avuga ati uyu nguyu nawe turahuza nawe nka generation yacu cyangwa ni ba bantu bakuru nyine bakoze umuziki kera ibyabo byarahindutse kandi ibyo ndimo kuvuga ni ibintu bigaragara ko n'abaruriro bagaruka byagiye bibagora kwiadapta bariya nibo ntabwo ari njyewe njyewe mfite ukuntu numva umuziki rero icyo mfite ukuntu yumva umuziki icyo nshaka kubivugira noneho sasa hari amananiza azamo ya industry itself abantu mukora na ariya aba promoters abanyamakuru abahanzi bakwakiriye gute amananiza bahose so nahantu nahamwe hatari amananiza amananiza bahose nawe wajya Nairobi wajya amananiza bahari You have to be a hustler. Yes. You understand? So we don't have ureba biriya ureba imbere. Ureba ibyo urimo gukora ukareba ko ibintu urimo gukora
birimo kugi eh biri ku murongo ariko nkeka ko doctor narwo byari kumugora kubera ko ama sound yose ara trying nizo ubu ngubara zikubita ntago n'ubundi akigendera kuri za sound za kera kumvishe nk'utuntu ukumva ni sound nziza cyane rwose ngiye mfite indirimbo ngiye nkuri indirimbo kandi ziri nyenda girageza gukora indirimbo ziri moderne nawo navanga nibya kera ariko izo abantu bakunda so ndagirageze icyo gihe uje muri Mozambique mbere yo kusubira i Burundi hari igitaramo n'ikimwe ugeze watendenga muri Mozambique ujyamo of course ama festival najyagamo yeah ama festival najyagamo South Africa na Mozambique na Swaziland ahantu bita Manzini yeah nakoze namaze gukora ibitaramo payment z'abartist muri biriya bihugu ko ziba zimeze gute hari ukuntu usanga hano Kigali bavuga bati umuhanzi asigaye ahenze hari abishyura gute abahanzi umva namenya buri buhanzi oya urumva hari nka range ibihari hari nka range yageze nka Kigali baguha nayo muri Mozambique baguhaga n'ushaka gushyiraho n'u Burundi ni hehe bishura neza uvuga uti icyakoze mbona aha ngaha amafaranga kabisa ni bien ayo bayi bishura yewe cyangwa wowe ukore comparison ugendeye kuri wowe uvuga uti aho banyishura menshi kose ni hano mu rugo my friend gukorera umuziki mu Rwanda Of course nge natangiye gukora muziki hano mfite imyaka 19 hano ubu ngubu ndo musaza ndi muri za 40s eh aho uratubwira nge natangiye gukora nkirumpe ndumbu petit buriya nziza desera kurusha nk'imyaka ingahe andusha imyaka 3 nge natangiye ko nziza wabona ndiwe musaza ari umusaza cyane nziza ni grand frère wa docteur nyine umurebye wabona akurusha nk'imyaka 10 nziza ubona ko kabe niravana nuko umuntu yabyifashe mu turya n'amatizi anga nge natangiye kuririmba hano Casablanca urayizi akabari yari boîte yari night club twakasa night club yitwa Casablanca ndakumvise yabaga kuri okapi yabaga mu mujyi hashize imyaka 20 nini kwita ntago yicuranze mu cyayo naye umva yari ubwo nari nzi ko nzacuranze so naririmbaga hariya kuri Casablanca muri 2000 nge buriya no gushaka no kwa rubangura Rekata buri ageze no gogosha byatari. Umuse warabiretse. Buri wogosha iyo mbere ya Farias cyane igihe cya Farias. Bobaje inyuma gato. Buri insaje wayitereka ku mutwe kabisa. Eshi ngewe ndago ebanda kogosha byatari. Arogosha. Kogosha ni indi terime hano nago. Tegereze. Yes bro. Ye no gogoshaga hariya kuri kwa rubangura. Yego. Weekend. Nkavari ya sa 12 sa moya honga nkayitangira kuri Casablanca naririmba aho ngaho kuri Casablanca muri 2000 hashize imyaka 20 waririmbaga izawe cyangwa yari live twakoraga twashiraga home instrumental tukaya improvise so twarabaye MCs so Friday na Saturday narangiza kuri Casablanca nkayitajya ahantu bita Meridien Novotel ya kera murayibuka hano nyine Meridi ahangaha kuri Meridi kera yitwaga Novotel Novotel mu bana harimo club nayo club yitwaga Maxime harimo club yitwaga Maxime Wapisha no nataka gambere matenga mbonye pina wicha ki ndi kwiga kali ariko no votero rayizi bayita umubano no votero umubano kuyumva gusa ariko sinari narahageze kuyumva gusa so navaga Casablanca nkitanja kuri no votero kuri no kuri no votero hari kuri Maxime nkaririmba naho nga aho niho narangizaga bahita ugaruta mu gitondo kajya kobo nyamirambo hariya kurya nyuma icyo gihubwo umukire muri club ya mwaga iki abakire bahozeho man eno ese ndengeye gra abakire bahozeho kera abakire twese turavuka abakire bahozeho bamwaga nk'iki ubu ngo barukurya mu kabari ugasanga umukire yiteretse henesi ukabona ko nyina ari umukire icyo gihe cyo kunywa cyari gihenze cy'abakire cyane hari inzoga icyo gihe
zari ziri expensive cyo. Nkimwe muri zigizi zitwa za nuza za black label, za red label, zonizo zari zigezwe. Zonizo zari top. Za Johnny Walker. Johnny Walker. Johnny Walker. Ni vuba. Ni vuba nga. Johnny Walker. So, Hennessy ni Kenny Soro, ni new generation. So, urumva. New generation. So, music nayikoze nkiri umwana. So, music nge nabaye serious muri music hano. Kuva nkiri umupeta. Urumva ko nagize amasikisi akiri mutoya wabihuje gute no kwiproteja kwirinda ku buryo ugera kuri level yo gukora famiye nayo ukayirinda kandi ufite ayo masikisi ibyo bya bwenge ugomba kubigabanya no urabona ngize kuri cyo ugomba kubireka ibintu by'amayoga cyane ugomba kubireka usi kandi siko abahanzi benshi bavuga ko itabi rituma bagira inspiration itabi inzoga itabi risanzwe igikamba oya ubwo wenda ni ibibabi ikintu cyose cy'itabi ntabwo ari cyiza Babu ko wihebye. Oya, ahubwo DJ Mubi yajyaga mbwira ngo ntiyacuranga. Kubera ngo Babu yari afite akaguma muri studio. Ubona yakomeza yitaga mbwira ariko mirongo izaza. None inzoga izi ngizi ureba ntabwo ari fresh. Abantu bajya batera ariko ntabwo ari fresh. Zituma usaza. Zituma usaza. Njya numva ngo itabi urumogi rw'inaha rwo ngo ruba rwaranyweye n'urundi rumogi. Ngo urumogi rw'inaha ngo ruba rwaranyweye n'urundi rumogi. Urundi rumogi. Ngo uhita unyoma kabisa. Nurukontre 6. Tugarutse kuri kakantu uvuze ko wigeze kogosha. Umwe ubonye opportunity cyangwa se akabona ahantu wajya kogosha babisubiramo? Cyane. Yehe. Ngiye gushinga salon de coiffure nziza nogosha aha ngaha mu mujyi. Ubona ubu n'ama type y'inyogosho ya makwafe. Amakwafe. Ubwo nk'iriya yitwa ngo iki? Isube fite izina. Ni turakusha. Iyi nazina yabisi. Iyi kera twayitaga Tyson. Tyson. Wayumvise mbabu. Iyi ni Tyson. Ya, ejo bundi abantu bakunze geste wakoze yo gukora remix y'indirimbo yawe. Contre succès uyikora kubera His Excellency Paul Kagame wacu. Wigitekerezo cyaje gute cyo gusubira mu iriya ndirimbo. Ubundi njye bareka nkubwire. Narimo kumva urimo kuvuga ngo hariya ngo bakwakiriye gute hari iwanyura niko wambwiye oya iburundi hari iburundi iburundi yavuze iburundi wavuze ngo hari iwanyu yakabitse iwanyu oya ni iburundi ntabwo nakavuze one ndi umunyarwanda sibyo icya mbere ugomba kumenya ndi umunyarwanda munyarwanda ariko nubwo nabonye u Rwanda rwemerera abantu bose kuba abanyarwanda mfite ababyeyi b'abanyarwanda ngewe bose umwe yes mama wawe cya papa urumva ko ari umunyarwanda we nawe se ngenda bihakanye ndetse kuvuze ngo ahubwo arenze no kuba umunyarwanda urabyumva igitekerezo cyo kuririmba iriya ndirimbo ikindi nakubwira umuze wacu kuri ngewe ni papa wanjye kuri njyewe ni papa wanjye yego so ngomba kumuririmbira kandi nzamuririmbira until wenda natwe turabyemera ni papa wacu yes ariko wowe wasanga hari ibintu yagukoreye byihariye by'umwihariko byiza cyane bitari bya bindi akorera abanyarwanda bose n'isi muri rusange byawe nka Dr. Cloud akorera abanyarwanda bose n'ibyo yankoreye njyewe is my father mwari mwamara nk'iminota nk'itanu muri kuganira oya ibiri oya umwe gusuhuza yes gusuhuzanya yes yari yakuvuga mu izina ibyo ngibyo peut-être ntabwo ari byo twaje kuvuga hano ariko njyewe ubwanjye njyewe nkunda His Excellency Paul Kagame kuri njyewe ni nka papa hatwe twese yes ni dadi hari indirimbo namukoreye nanjye shaha wirabura muri studio bagahinda nagize. Oya uzakora. Ndirimbo zibura muri studio. Hara aho yagiye se uzamukorera. Zayihindura nuko yari ijyanye n'amatora.
Ntese barekeye gutora. Nzayihindura. Uzongera muri 2029. Ibihe byose. Yego. Iriya ndirimbo uyikora nkuko Peter yarabivuze uyisubiramo uyikora remix. Watekerezaga ko bashobora kukweza kwifashisha muri campaign cyangwa warayikoze kugira ngo gusigibiraho ngaho. Nge narayikoze umusaza. Nanjye ngira icyo utareye umusaza wanjye. Nkoreye papa wanjye. Yego. Reka mbigusubiremo. Nkoreye data. Yes. Papa wacu. Yes. Hari abahanzi basubmitinze indirimbo zabo. Wowe ugeze usubmitinga. Hari abahanzi batakoze indirimbo barazitanga. Bazitanga ku muryango. Basaba ko zafashishwa. Wowe warayitanze cyangwa wowe barayumvise aho go barakugana kugira ngo muzakorane. Nanjye narayitanze nk'abandi. None twabonye indirimbo yawe niba ntibeshye iri connected na label ya Boss Papa. Aha. Bihurira hehe? Boss Papa tujya dukorana cyane. N'umuntu uzi umuziki cyane. N'umuntu twakoranye kuva kera. Twari kumwe n'igihe cy'aba Sly. Sly muramuzi. Yes. Yeah. So Boss Papa tujya dukorana cyane yale muku. N'umuntu uzi umuziki. Sometime tujya dukorana cyane. Ubwo herukano warufite umuntu wakitinga nka manager wawe witwaga Ale. Alan muracyari kumwe? Njye mfite ba manager benshi. Bo uri umu manager wanje ubundi njyewe no witwa Sly. Ni nowe producteur wanje. Sly uje nkorera indirimbo ya Contre Succès hari n'indirimbo nshyashya nakoze. Yes. Ako kanuni sawa ugakiriye rinze neza kubera yuko hara bare njye nari maze kumva abantu bavuga ngo ni manager wa Dr. Cloud. Kandi akenshi njye nshobora gutuma ajya gukorera iki. Ariko hari ikintu mujya mwitiranya. Manager kuri wowe manager bivuze iki? Byaterwa n'ibyo agiye kumanaginga. Ubumuhanzi. Ugufasha gute? Mu buryo bwo gushaka uburyo mwajya mu binyaba muri show nk'izi, muri interview, kugushakira aho uzakorera nk'ibyo. Manager ubundi ni umuntu ugupangira akazi, gahunda, ati agashaka ibiraka, agashaka interviews, agashaka iki. Ibyo ngibyo nibyo bita manager. Ariko benshi hano muri Afurika bazi ko manager ari we ushyiramo amafaranga. Ntabwo ari ibyo ngibyo. Umurashobora kujya ureba boss wa manager ni wowe. Urareba mu kabari. Mu kabari se ntaba manager ujya ubona bakakubwira ngo uriya ni manager. Manager. Yego. None se niwe bari boss wa boss wa nyirabyo? Wapi? Ese sa. Boss bari boss ahubwo wa nyirabyo. Yes. So umuhazi ashobora kugira ba manager benshi rero. Yes. Okay. Yeah. Yeah. Dr. Cloud the Kankara. Yeah man. The Kankara. Murakoze cyane bro. Thank you brother. Yeah man. Everything Ile. Everything. Everything ball Swiss. Yeah man. Nakubali sana. Reka ture track shasha ya Dr. Cloud. Turagaruka mu kanya gato tuyivugaho nawe turacyari kumwe hano kuri The Choice Live. Nizere ko ibaryohera cyane. I love you in a special way, man. Wewe. It's a beautiful track, ladies and gentlemen. Congratulations kuri Dr. Cloud. Wakoze akazi keza hamwe na producer Sly. Na team yose. Murakoze cyane. Yeah. Thank you, The Choice. Track ni fresh sana kabisa. DJ Mu. Yeah. Weka kwenye playlist bana. Every day. Ntugakureho. Thank you so much. Murakoze cyane The Choice. This one is lit kabisa. Iyi ngiri irimo neza cyane. I love you in a special. Ariko Sly abahe man. Sly aba mu Bwongereza. Aba mu Bwongereza. Birakorera guconnectinga nawe gukora production. Of course, yeah. Ah, mwakoze boro ya fresh kabisa. Murakoze cyane. I love you in a special way. Ntwari ukuntu. Ifite ama melody meza, itranzeneza. Sound mastering everything. Man, I like it kabisa. It's a nice song. Yitwa gute ku muntu uyibonye bwa mbere? Iyo ndirimbo yitwa Bom Bom. Bom Bom. Yeah. Fresh kabisa. Bom Bom ko nyene mu Kinyarwanda. B-O-O-M. Bom Bom. B-O-O-M. Bom Bom. Two times. Gabiri. Bom. Ni fresh kabisa. It's real nice. So, uri Kigali rero ubu ngubu uri mu rugo? Nge ndi mu rugo my friend. Uri home. Ni home kabisa. Na bintu byo kongera kudukwepa mo gake. Hano ni mu rugo my friend. Karibu sana nyumbani kwako. Asante bro. Hapa ni kwenu, usije ukaenda popote pengine. Hapa ni home kabisa. Unajisikiaje kuwa home? Mimi niko sawa bro.
niko fit najisikia fit sana. Ni fresh. Ni bicho uri gukunda cyane mu Rwanda these days like comparing je wagiye ni bicho ubona byabaye byiza like umurasiga bari Kigali gakunda ABCD. Umujyo umeze neza mu Rwanda gahora ateye imbere cyane. Which is good. Wasanze Nyamirambo ikimeze uko wahisize? Abana iko na matara fasiye. Mu marangi. Natage. Marangi. Impirao za danje. Impirao za danje. Fresh sana. Itwa Dr. Cloud. Sasa gukorana n'abaritiste ba hano. Wewe sio mtu wa collab sana? Ah mimi tafanya hari abantu turimo gupanga hari abartiste turimo gupanga collabs barahari barahari kandi benshi harimo na new generation babandi bashyashya bakiniso ba bashyashya barahari nabari abakera barimo ni surprise tuzabakora ka surprise ariko yaragiye kugira nk'umwe kubera nguri mwiza oya tuzakora ka surprise ariko nawe ushaka ko twakora collab ikora tu umunanye naririmba bigakunda yakuririmbisha kabisa dr yakuririmbisha yakujugomesa yakujugomesa zashamajugomira ibyo wigize wajugomira se ko wajugomira yeze kumva sinza kaboro nasomye karagere ninza kukwibuka ndakababwira mani mugire uri kugatekereza indirimbo igikara ni indirimbo nyine yakunzwe cyane ndi no mu bantu bayikunda cyane muri kariyeri yawe irandirimbo wifatute yakugejeje hehe nyine niki wavuga uti iyi ndirimbo nyuma ari kuyikora byagenze gushya na gutyo ni indirimbo abantu bakunze cyane zira story narimo kuririmbamo ni ibintu biba mu bantu bikunze kuba mu bantu so niyo mpamvu buri usanga abantu barayikunze cyane so indirimbo abantu barayikunze n'ubu ngubu aho njya kuririmba nkaririmba iriya ndirimbo abantu ubona bayakira neza baracyayikunda cyane ehele ba mama yehuta yabana wasizumbwiye ugiye kwiga umbwira kuzagaruka inyuma yabeza biriraho umbwira ngo ararongowe ngo barongowe n'abazungu Onogeja kabila bula, onog takla doli dekula, onog takla doli gikala, talalalantalanta, ah, padalalantalantanta. Yeah, the choice of one. Yeah. Akenshi njyewe iyo numvise igikara, mpita nibuka wa mutipe wundi wa sakura yayindi ivuga ngo, warakwanze ngo uvuze ngo, Micho the best. Micho ni rafiki yangu sana. Ni rafiki yako? Kumbe. Ngurabeshe ngo bakwanze kuri igikara kandi urajya kumukubita. Ile beef iri kwepo kweli? Ya wowe na Micho yari iri hiriya beef. Hapana. Byari by'umuziki gusa. Nge na beef ngira n'abantu. Ye ntabwo ngira ya beef n'abantu. None se uyumva yayisohoye. Kandi Micho ni is my friend. Uyumva mbere yuko ayisohora yari yabikubwiye ko agiye kuyisohora. Uyumva se nago wumvise yakubifinze. Oya ngiye nabonye ko nawe arimo gushakisha kuzamuka. Icyo gihe. So which is good. Yeah. So wena kintu bigutwara ku umuntu yakuririraho. Yazikurira ku izina ryawe ari kandi ari kwenda kuvuga ku bikorwa byawe. Oya nta kibazo pe. Niba abantu bazakuvuga neza ugiye kumvuga nabi nta kibazo giye uvuge tu Dr. FK Dr. Contre 60. Uyu Contre 60. No. Ariko nibyo babu niba izina ryawe hari abandi bantu ritunze. Ni fresh sana. Abari kuririra. Abari blessings. Yeah. Ariko is my friend. Micho ni is my friend. Bose baririraho bubika imbehe yawe. Bise nibuka babu ari umuntu wamuvuze tajya kumurega. Yeni umudivinite nyurubwoba kabisa ntabwo umuntu mvuga nawe. Bareke babeho. Ya twagiranye ibihe byiza kabisa. Wongere dusubize kuri ya ritimu dukubite uturimbo twinshi muri The Trace ni mu rugo. Karibu sana dukomeze twinjoyinge music nziza Dr. Cloud. So I think ko... Yitwa gute kuri social media? Byaba ari fresh. Murakoze cyane. Ahubwo wampaye indirimbo imwe ariko. Nta kibazo. Wampaye Contre 60 remix. Nibyo nari ngiye kukubaza. Iririmbo ryanjye nyine hano. Sibyo mbashije ko sasa nkwereka impamvu nyine. Nari ngiye kukubaza niko nakora kuriza tumariziye na Contre 60 remix igikara cyangwa bombo.
yahisemo contre sexuel remix. Social media zawe zitwa gute doctor kuri Instagram n'ahandi agiye atandukanye. Doctor Cloud Isa. Witwa gute kuri Instagram kuri social media? Doctor Cloud Isa ya. Ndagukurikirana kabisa. Sasa reka nkwereke. Warimo kumba se? Reka nkwereke. How much I love my father. His Excellence Paul Kagame. Yeah. Welcome, sick. Drop that. Eba. The Choice Live.